Namubona udafashe ukamunika ku munsi wanjye. Iyo urindiriye iminsi 3 akabanza akayimara hano, hamundi ukabona kumurungika. Natwe nari mpfuye habuze gato. Ariko ndi gukererwa. Rero ninde uri kuguhamagara? Ko turebe umuntu uri kuguhamagara. Peri, iryo zina se ry'umugabo? Umugabo we ariko. Peri, mwitabe. Ntabwo ngira abantu bampamagara. Oya, mwitabe. Ntabwo mwitaba. Peri. Bamwitaba. Mbese umugabo si ni abagabo b'abagenzi banje ngira. None se kutinye ko mwitaba? Inshuti yanjye yitwa Patrick. Umwana apfa kuba ari uwacu, nta kindi bintwaye, nta kintu. Uretse ko mfurira nawe wagira ngo njye nawe turakundana. Ese nukundana n'umwana wanjye? Ariko Mana yanjye! Erega hatari mugomba kuba mpari. Bandaye. Uwo muntu ujya umubwira ko uri umugore w'umugabo. Arabizi. Ubu niyemeje gukora amakosa yose, niyemeje gukora amahano yose kugira ngo wegukane Jordan. None dore abasore batangiye kuguhamagara. Mama, ndakubwira, mugenzi wanjye yitwa Patrick arampamagara. Wabona ari umusore ufite n'amafaranga kurusha Jordan. Oya, acuruza amatelefone. Ngahibaza. Yego, abakobwa ko mushukishwa amatelefone. Ntabwo iyi telefone mperuka kugura niyo yayingurishije. Eh, aho nigeze ngo niwe wayikuguriye? Umuntu amafaranga ngira. Aha ntabwo turi mu manza. Mbese amahera wampaye yumva ko nayakoresha icyo nabanje kugura na telefone. Nta kibazo rwose, mwana wanjye. Rero umwana wanjye kaba ari agaciyemo, ariko nyine se ntabwo ak'ububyeyi kabura kuzamo mu cyayi. Ntabwo icyatumye bahariza Jordan byarakurakaje, narabibonye, ariko ndagira ngo mbone uko mwigizeyo muteranye n'umugore we, ku buryo azazina uriya mugore yajya anamwumva, yakumva n'izina rye. Nicyo nkeneye, nta Se naho gapangu urimo? Yego, nshaka ko Jordan aba uwawe bya nyabyo. Noneho apana ibyo kugutiza. Ubundi bagutiza umugabo gute? Umugabo ari uwawe, ari umutwitiye. Wabyoroheje ngo ntibagutize umugabo ngo iminsi 3, nta soni? Make byari bimpagije ariko. Njye ntabwo bimpagije. Ako nizere ko utagifite ikijinya. Jinafisi narabihebye. Wowe jya wihebere. Ariko bro, ku buryo umuntu amara icyumweru adashyizeho telefoni ye? Kene ushobora kuba ari impamvu ituma umugabo wawe atari gushyiraho telefone. Bro, sinzi impamvu adafite amakenga. Ni ukuri izo mpamvu n'ibirenge byanjye, ntabwo nzi impamvu, sinzi itara, sinzi umva. Ah, ureka azi ukuntu yansize. Uzi ko bantaye hanze? Mbwira nawe. Mbese nkoze ikibazo kimwe, kuko niba telefone nafite connection nawe, ntabwo namenya icyo gukora. Nashaka mbwire mabukwe, mubwire ko ntwite kugira ngo byibuze andike ngume mu nzu. Ibyo byo nakubwiye ko tugomba kubivuga, sibyo? Bigendeshe gakeya. N'ubundi nta cyarenze icyumweru kimwe, ntabwo ari ibintu byatari. Dukomeze tugerageze, kandi ndabizi ko tuzamubona tukamenya n'icyari cyatumye muri telefone yiwe, sibyo? Wowe bitware gakeya, bitware gahoro kandi ntupanike. Kumva neza. Ikindi kandi umenye ko wasezeranye n'umugabo wawe, uko byagenda kose ntabwo niko Iyo ari hanze y'igihugu isezerano rita agaciro. No, ntabwo usize guhaye divorce, nta nubwo akwirukanye, urumva? Ntabwo niko gukora hejuru y'amategeko. Iyi mitungo ni ariko by the way Nyine ariko maybe ubwo for God. yagusizemo, urumva? Wibigendesha gakeya. Ikindi kandi wumve ko umugabo wawe ntacyabaye, ntabwo Bro, yakora. ntabwo nzi impamvu numva bino bidasobanutse. Bro, nta kintu wumvamo. Cyane nacyo nuko Jide ndabizi ko ari umuntu w'umugabo. Ariko bro, umugabo wanjye yaba yarabonye tubuze urubyaro akankweta. Ariko disi yaba nkwepye bigeze mu gihe kitari cyo pe. Yarakwiye kwishimira iyi ntsinzi. None kuko ananiwe ari inka ananirwa umurizo. Sinzi impamvu ugiye ntabimva ibintu bidasobanutse. Ese uwo mugani ko yaciye muri byinshi, wowe nawe mwacanye mu macupa y'ibimeneye? Ubundi aya makuru ubu ngubu yahagazeho? Nyahagazeho neza. Ariko wigize umunyamakuru we, amakuru yose yo muri karitsiye, ayo mu mudugudu, inama zabaye, abagore bashwanye n'abagabo, amakuru yose uba wayabonye. Mba nyazi. Nawe wigize umunyamakuru w'umwana, ayo magambo yawe. Ubwo urabizi neza. Nyihagazeho, ni indaya mbi. Nuko mbyumva. Ni indaya butwe. Abagabo aba yatwaye ububazi, abagore barwanye, amakuru yabaye yabereye ku tugari, mu mudugudu hose ubu yazi. Mba nyazi, ndayakurikirana neza. Ucunga utazavuga icyo utabonye bakagukubita. Inde? Bagukubitira umunwa wawe. Umva, amakuru yose ngomba kuyamenya ya karitsiye. Umva, ibyo ntabwo bindeba. Ahubwo wowe wigire gutya, nawe ejo bundi uzabona yamutwaye. Atwara umugabo wanjye se? Wawe nyine. Oya, ntabwo bishoboka. Uriya se ko ari indaya, azamujyana. Namujyana azamujyane, ariko ujye uvuga icyo wahagazeho. Njye ntabwo mbizi. Ibyo ni Mbihagazeho nari nta kibazo, namutwara ubwo uzaza ubumbwira. Cyane no kugira umunyamakuru w'umwana ubugambo nk'ubwo ngubwo uba wahiriwe. Amakuru yose ngomba kuyamenya ya karitsiye, nta n'amakuru agomba kuncika. Ahubwo bazakugira umunyamakuru. Cyane, ahubwo se sindi we? Bazamukurikire rwose, ngenda ndabona ubishoboye. Ego, ndi umunyamakuru cyane. Ubwo ejo ntabwo bazakubwira ngo subiramo? Niyo wabimbwira nabisubiramo, nawe niyo yaba ahari nabisubiramo, bavuga ni indaya. Ariko uriya mukobwa nawe ntabwo ngo bamwita Ngo ni Diane da, ngo ni za Diane, ni indaya mbi. Azamwara n'umugabo wawe. Umutwara gusa. Azajyana. Ahubwo ajya kwikururaho nawe umwikururaho. Nabonaga uriya mukobwa nta kibazo akiri n'umwana. Sawa, azamutwara uzabibona. Ni umunyeshuri se ko nabonaga yitonze, ubona asengaga? Ni indaya. Indaya mbi. Uriya. Komera. Tomorrow brings a brighter view. I am sad, Ntabwo ducecetse. tomorrow I'll be Nindeba nabi nabi wagira ngo wenda ntabwo ari ngombwa kubitwara. Wapi, ntabwo duhora duserera, nawe niba utwara neza tuzaguma twumvikane. Yego. Warose ngo iki? Araniga hahandi mva naheze umwuka ku buryo no ariko mva n'isaha. Ahubwo azakwica, azakwica umugabo we watwaye. Umugabo? He, umuntu wigize indaya ukiri umwana, ukiri muto, ukigira indaya mbi muri karitsiye hose. Wese kenshi. Aramufite nyine, chéri we. None se iyo utwaye chéri w'undi nuba utwaye umugabo w'abandi? Bose baba babikwiye cyangwa niba amakuru. Umva, abantu bose barabivuga, abantu bose barabivuga. The pain I feel fade like a dream. Bavuga ko uri indaya watwara abagabo b'abandi. Ese yose wabaye indaya? Ni indaya mbi mbihuha. N'amakuru ngo uzatwara n'uwanjye. Ahubwo icara utegereze. Uri indaya, nari nzi ko ufunga uri umurokore, ukiri umwana. Umuntu wiga mu wa gatatu akigira indaya mbi. Aha uzagende naho tuzabivuga, n'abagabo b'abandi watwaye n'abagore babo baze, ahubwo bazanakudihireyo. Ubwo se aho ujya hose tuba turi kumwe. The pain I feel will fade like a dream when the morning light washes over. Ariko Dani, abakobwa ngo bagiye kuzakwicanira Bakurikije. Ah, sinzi ngo ufite abachéri benshi. Njyewe Dani, abachéri benshi? Chéri wanjye ntabwo umuzi mwana. Wowe se ko nzi ko meruka uri kumwe na wa wundi? Liliane. Eh, Liliane. None se hari aho yagiye se n'ubundi se wenyine? None se Diane noneho? Simani, abantu b'inama mwese mufite ikihe kibazo? Eh. Aho nciye Diane, aho nciye Diane, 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 uriya mwana ko akiri muto, umwana w'umunyeshuri, mwamuhaye amahoro? Aracyari muto se? Kandi maze kubona ko iki kibazo ari ikibazo mwese muhuriyeho, abantu b'inama. Oya Dani, tubyemere rero. Wari umunyonzi uri iniga, ariko wabaye umumotari, noneho ngo wabonye za perimi, noneho ntabwo. None se ukumva ko perimi ari ikihe kintu ushobora guhindura? Ni wowe se ujya ku yindi level, abantu bari hasi uratwibagirwa noneho. Icyo ni cyo kibazo cya nyuma biri mu isi y'amari. Nta level, nta ibyo, ntawe biba bihuriye na level. Kubona perimi ni ibintu bisanzwe nk'uko nawe wayibona. None se kuyibona bihita bikugira umuntu Ese udasanzwe? Reka nkubwire Dani, tukinyonga ntabwo waza tukagura isaka tukarinywa? Ibyari bya Noneho ubwo kera. habe n'icyayi, none ngo aha. Ibyari bya kera, mwana. Nibereye. Byari bya kera, kandi mpamya ko byarangiranye n'igihe cyabyo. Nyine wageze mu yindi level utwicaho. Okay, reka mbivuge gutya: Dani wa kera muzi wirirwaga muri biriya byose ntabwo ari wowe ubu ngubu, ni abantu babiri batandukanye. Ariko nawe ngo wagiye kukwicana, nawe wageze mu yindi level. Cya kibazo, ibyo bintu ntabihari, man. Harimo. Nk'uko nguko ubyumva, nanjye niko mbyumva. Nacyajya, ariko wari ubizi ko utari ushobotse. Nakubwiye ngo ibi byari bya kera. Kugira ngo ni ibyo. Kandi biriya namaze hashize imyaka 3, man, imyaka 3 ni myinshi. Ah, ingeso ko ipfa nyirayo yapfuye ra, tuvuga ko usigaye uri pasiteri. Aka kanya bibaye ingeso nyine kera. Eh, ni ingeso. None se twamenyanye bibiri, 2000 na kangahe? 2012. Aha kabibaze niwe wabinjyanyemo, none ngo waba warabyibagiye gute? Wabyizirinzemo nyine, ubwo uracyabiharaye. None se nanjye Njyewe nuko ni abadiyakoni, mbabarira, ntabwo nabitinyuka. Yasi abana bo kwa pasiteri, kandi namwe mwigira ibiraya karimwe baba ahubwo. Aho mva noneho njye nandi wo kwa pasiteri, wowe noneho warabonye n'amafaranga. Biriya byari kiriya gihe nawe ngo uzwaga n'ubukene, biriya bya kiriya gihe. Ngo amafaranga yaraje, usigaye uryoshye, ngo usigaye witonda. Yego, nta cyahindutse, nta cyahindutse. Nta bwitonzi bwa kera kugeza n'ubu ngubu buracyahari. Hasi nizere ko turabona ukajya kubonamo agacupa, dore n'iki n'iki, kandi nari naho nkubone niho ngufatira. Ikibazo gusa, ariko ubundi reka nkubaze ikibazo: umutima wawe n'icupa ni iki kiri mu kintu? Ega man, aho nkuye ubundi ka kantu, umutima ubu ewan uri sober. Wumva ushaka inzoga? Eh, ahubwo utangaye kuko ari bukora wenda nka tubiri da, tubiri. Ni mama y'Imana, muzashya. Oya wowe. Sha, wakijwe ibyo karubwo. Gushya byihorere. Wakijwe Ibyo karubwo. gushya byihorere, wowe umpe ungurire nimpfa mpe, hari ikindi? Okay, nta kibazo, rimwe ryonyine. Oya, rimwe ryishe umugabo, wenda nubwo narabo, ariko rimwe ryishe umugabo. Wowe si Tubiri. umugabo? Tubiri. Okay, tubiri. Eh. Ariko ibintu uriya mwana bamubare mu mureke, cyari muto. Ega ngende. Ni umunyeshuri, uzi ko mwiza atuma umuntu yaba kubera depression. Ese ntari muwe depression yakwicara? Uvuga uriya mwana ukiri muto. Ahubwo ibaze Ese umwana si akumva ubitera, si umwana akumva ubitera. Karitsiye yose niyo iri kuvuga mwamwihaye abagabo aho nciye, Diane, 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 mwamuretse wa mwana. Reka tuvugishe ukuri, nta uri uvugira ubusa ku musozi. Aha. Nakubwiye neza nutayizera. I'm sitting in the quiet with the weight on my chest. The tears fall slow, I just need some rest. The night feels heavy, my heart's a little sore. But I know the sun will knock on my door. I am sad. Ahubwo nari nibagiwe nko phone yawe. Ntabwo nari ndi no kubyibuka. Ni meza, bimeze neza. Se muvuye he mwese? Gusyaga? Amakuru diya. Ni sawa. Aba bose se bavuye he? Hano twakaretse. Diya, bitese? Sha, ni sawa. Za gahunda ze zimeze? Sha, jya mu rugo, ndaje turabiganiraho ngubu. Sawa, bye. Sawa, ntabi ni sawa. Abana bakaritsiye bose. Bimeze bite? Bariya wibitaho. N'urungano. Ni utwana nyine Ese tw'udushiti twawe. Shawe, ibi ni ibyo wikoreye, ntabwo ko byashaje? Ase bro, nawe koko. Inshuti yawe ntabwo bajya guseka. Reba ibintu by'umwaka ushize pe. Urirwa ubitindaho se? Njye rero ntabwo nkita kuko uko abantu bandeba. Ariko uba ugomba gusa neza. Ibyo mba ngomba gusa neza, ndabizi. Ubu hari ikintu naribagiye kukubwira. Naribagiye kukubwira ko inaha mahaze pe, ndahahaze bishoboka ku buryo numva ko bigeze aho nshaka kuba nakimuka. Ese mbese ubwo uraza kubigenza ute? Erega uracyari umunyeshuri. Ndabyumva, ndacyari umunyeshuri, ariko sinzi nimba, sinzi uko bizagenda, sinzi inzira izabinyuzamo, ariko ngomba kwimuka. Amagambo ari aha ngaha ngo nsigaye ntwara abagabo b'abandi, ngo nsigaye ngira ute, niyo mpamvu rero ndi kukubwira ko nabihaze. Ariko nizere ko ibyo bintu atari byo. Ase wowe ukunze Ibaze uri ko kumbwira binsanga aho mbona. Ntabwo ibyo bintu nanabitinyuka, no mu bintu njya ntekereza ntabwo natinyuka icyo kintu, kuko ndabizi iwacu badusize turi abana babiri. Ntabwo ibyo bintu rero nabitinyuka kubikora. Mwana wa mama, ni wowe nsigaranye, ntuzantera agahinda. Ntabwo ibyo bintu nabikora Ni wowe rwose. nduhira. Nyizera, ntabwo ibyo bintu nzigera mbikora. Aha, ariko uze kunyibutsa mu cyumweru gitaha ubihindure. Nta kibazo, ndagerageza kubihindura, nta kibazo, ndakora ibishoboka mbihindure. Byibe byibuze ujye uba uri gusa neza mu bandi mu ishuri, bajye berekana ko guserereza we ntabwo bigutera ipfunwe. Njyewe bitewe ko nzi neza aho n'ubuzima tugenda hasi z'ubuzima uko bigenda. Reba mbere wari umunyonzi, mu nyuma bivamo ujya mu kandi kazi. Rero mbere nibwo wabonaga amafaranga kandi ukabona amafaranga ya buri munsi. Rero ntabwo nari kuvuga ngo ngiye kukwaka amafaranga mu bintu bitari ngombwa. Rega byose nkora ni wowe nduhira. Ahubwo ko mperuka warabonye permis, byagenze gute? Permis narayibonye ko ntabwo ndajya kuyizana. Okay, amahirwe masa nyine. Ya, akira runo rufunguzo. Mu rugo barampamagaye, urabizi ko muri karitsiye hamaze kuba abajura benshi, akira batakwiba. Okay, urakoze cyane, nta kibazo. Bye. Sawa, ntarebe. Ntabwo ndajya kuyizana. Ntabwo urajya kuyizana? Eh, ariko kuba ihari ko irahari ntubigire ikibazo. Yego, okay. Narabikoze, narabitsinze, igisigaye ni kujya kuyizana. Nta kibazo, wenda igisigaye n'ubu wenda ni ukuba twahishemo ababyeyi bacu badahari, ariko nanjye nkwijeje ko ntabwo nzigera ngutenguha, ntabwo nzigera ngutenguha. Nzagerageza ibishoboka byose, nanjye nzaza ibyo uzaza umfashamo, nanjye nzaza ngufasha nk'umukobwa mushiki wawe. Ntabwo nzigera nkukoza isoni. Mbese ahubwo Eh, ntabwo nzigera ngukoza isoni, ntabwo ibyo bintu bizigera bibaho, ibyo nyizera mbese. Yego, sawa rero ko mu bintu ukora wite ku masomo, ibyo by'amagambo y'abantu b'inaha uyareke, sibyo? Uracyari muto, wige, nyuma yo kwiga uzahita uhava. Yego. Ubu ntabwo nagutwara kuko naba nkutesheje ishuri, kandi kujya gushaka ikindi kigo biragoranye, ushobora gusanga bijemo gusibira ukarara ugiye gusoza, sibyo? Sawa, ita ku masomo. Maybe I laugh for no reason at all. Maybe I'll dance down the nearest hall. Hope is small, but it's still a flame. And then I know joy will call my name. I am sad, but tomorrow I'll be happy. These clouds won't last, they'll drift away from me. The pain I feel will fade like a dream when the morning light washes over me. Every night's just a chapter turning. Every tear is a soul still learning. And though I'm low, I still believe there's a brighter sky waiting for me. I am sad, but tomorrow I'll be happy. This heart will heal, I'll set it free. The dawn will rise and I will too. Tomorrow brings a brighter view.